nzagukumbura ni inkuru y'urukundo rwa Kamanzi n'umukobwa wari mwiza bihebuje witwa Mutoni. Nzagukumbura season ya kabiri episode ya 19. Dorekana Kamanzi abwiwe n'abapolisi ko akekwaho ibyaha by'iterabwoba. Byagenze bite? Reka dukomereze aho ngaho twumve. Duhereye kuri Kamanzi. Amaso yahise aturumbuka. Ubwoba bujegajeza umubiri we kugera ku musokoro mu magufwa. Ibitekerezo byari byamubanye amagana ntiyabashaga kwiyumvisha ko ubutumwa bumwe afunguye ari bwo bumujyanye kuzimu. Kamanzi yari amaze kuba umukozi wubashywe na buri wese, ndetse kubera umurava we n'ubwitange yagaragazaga byatumaga akundwa na benshi, ariko hari n'abandi bamugiraga ishyari bitewe n'uburyo bamufataga nk'utarize amashuri ahambaye cyangwa ngo agire ubuhanga buhambaye mu bya diplomasi. Ku rundi ruhande hanze y'isi yari mu mutwe wa Kamanzi hari abakozi b'umuryango w'abibumbye. Bose bari batangajwe cyane no kubona abapolisi binjiye mu biro byabo, cyane ko bitari ibintu bisanzwe aho ngaho. Benshi bari bategerezanyije amatsiko icyaba cyinjiye mu biro bya Kamanzi. Icyakora bose bari biruhukije kuko buri wese yaratewe ubwoba no kuba yaba umwe mu bo baje kureba. Bari barekereje bose ngo bumve ko ari n'agace gato k'interuro karenga urugi ngo bamenye ikiri kubera imbere mu biro. Anna wari wasohotse agiye kuzana ibikoresho byari byageze ku kibuga cy'indege bije gukoreshwa n'imiryango nterankunga itandukanye, yagarutse asanga abakozi bose bahagaze bahanze amaso ubudahumbya ku biro bya Kamanzi. Yabanje gutekereza ko ahari ari igikorwa runaka cyo kumutungura wenda nko ku isabukuru ye, ariko yibuka neza ko umunsi w'amavuko wa Kamanzi wanditse mu bitabo by'akazi ukibura igihe kinini ngo ugere. Bakibona ko yinjiye bose bahise biyumanganya, maze nawe abona ko hari ikintu kitagenda hafi aho ngaho. Yamize umwuka yiyemeza kwinjira mu biro ngo arebe ikitagenda, kuko yabonaga mu bakozi bose nta n'umwe ushaka kugira icyo amubwira ku biri kubera aho ngaho. Anateraga intambwe yegera umuryango akagenda yumva amajwi y'abantu bavuga basa n'abatongana cyangwa bajya impaka ku bintu atumvaga neza, ariko amagambo umutekano w'Ubufaransa n'inshuti akagarukamo kenshi. Anna yahise afungura urugi adakomanze, maze atungurwa no kubona Kamanzi ateze amaboko ngo yamikwe amapingu nari yamaze gufungwa. Anna ntiyasobanukiwe neza ibyo ari byo, ariko ahitamo gufata iya mbere aravuga ati, "Kama, ndavuze ngo subira mu mwanya wawe kandi n'aba bapolisi bagomba kunzana ibimenyetso simusiga bibemera kuguta muri yombi. Bitari ibyo ntabwo bagukura hano." Bose batunguwe n'ayo magambo, ariko batega amatwi uwo muntu mushya wari urimo atanga amategeko. Uwari uyoboye abo bapolisi nibwo yahise abwira anati, "Nyakubahwa, nubwo ntazi icyo mushinzwe hano ndetse n'ububasha bubemerera gukoma mu nkokora igikorwa cyo gufata umunyabyaha ruharwa ushakishwa na polisi mpuzamahanga." Anayitegereje umupolisi kuva ku rukweto rurerure rw'umukara rufunze neza n'imishumi ikanyaze, ipantaro n'ishati bisa na masotera yari iri ku mukandara w'ubudodo wari uzengurutse amayunguyungu, nuko aramubwira ati, "Hari ibintu bike mutagomba kwirengagiza. Amategeko agenga abakozi b'umuryango w'abibumbye. Ntabwo uyu mukozi mushobora kumukura aha ngaha muterekanye urupapuro rusinyweho na Minisitiri w'Umutekano rwerekana mu buryo butomoye ibyo mushinja n'ibimenyetso simusiga bigaragaza ko byanze bikunze ari Kamanzi Jui wabikoze." Anna yarikije nuko akomeza asa n'umwenyura ati, "Uyu mushaka gufata ngo mumute mu buroko niyo mu gihe gito gishize wemeye kwitangira igihugu adafitanye isano nacyo akakirinda igisebo ku ruhando mpuzamahanga. None aho kugira ngo mushishoze neza mu mukingira ikibaba muri iki gihe asumbirijwe, nimwe mubaye aba mbere kumwota. Njyewe rero sinongeraho andi magambo, nabwo icyo musabwa." Anna yahise abereka ko bagomba gusohoka, nuko asigarana na Kamanzi.
nyumva akadomorwa ana yumva gatebishima cyane no kubabashije kurinda umwe mu bakozi ashinzwe imbere y'abamugiraga amajanja icyakora ubwoba bwarushagaho kumutaha uko yatekerezaga ko bishoboka ko Kamanzi koko yaba yarabikoze yise yicara ku ntebe yari imbere ya Kamanzi nawe wari wubitse umutwe mu biganza atiyumvisha uko bigenze akaba abashije kuva mu menyo ya rubamba yaganyiye na byose ntacyo mukinze nuko ana nawe akanyuzamo akamubwira aho yabaye umwana agakabye nuko agiye kugenda amubwira ijambo rimwe kandi rikomeye yaramubwiye ati kama hari ikintu utabashije kumenya abantu barahinduka ubuzima nabwo bugahinduka menya kureba imbere kuko ubuzima bwawe buri imbere inyuma wahasize kera ana yahagurutse ngo asubire mu biro bye Kamanzi ahita ahaguruka arazira amuhobera tugarutse kuri Mutoni iminsi yahitaga n'amajoro adasigara byose bikamusiga tumbiriye ikirere ngo arebe ko hari n'akanunu ka Kamanzi yaba yarihebeye yashyiragamo imbaraga zishoboka zose ngo agume afashe ku gashami gatoya k'icyizere yari asigaye afasheho kuko yari azi neza ko umunsi azarekura azaba aretse Kamanzi burundu ni ukuri koko icy'amaso atarabona umutima ntiwakirarikira gusa nanone gutegereza igihe kinini hari igihe kigira umuntu agata icyanga cyo gutegereza akageraho akabireka ku rundi ruhande kandi amarangamutima yagiriraga Rwema nayo yarushagaho kumuganza uko bukeye n'uko bwije ku buryo yabonaga neza ko byanze bikunze ashobora kuzisanga yamufunguriye umutima imvura yari ihise ibicu biremereye bihakanye ikirere cy'ubururu bukeye ubushyuhe bwarimo bwongera gusubira ku kigero kigereranije umukororombya wari umaze kugaragara mu kirere Mutoni yari yirambitse ku buriri arimo gusoma ubutumwa bugufi abafana be baba bamwoherereje telefone ye yahise isona izina Rwema ryiyanditse ku kirahure cya telefone ye yagize ubwoba bw'ukuruzi yarebaga imbere ye yari agiye kurwishoramo ariko nanone agira amatsiko yo kumva icyo Rwema ashaka kumubwira agifungura umurongo ngo baganire dore uko byagenze halo mwiriwe neza muto mwiriwe neza Rwema haciyemo akanya ko guceceka nta n'umuzi icyo yakurikizaho nubwo Rwema ariwe wari wahamagaye nuko ikiganiro kirongera gikomezwa na Rwema muto amakuru yawe se nanjye meze neza ndavuga nshaka kukuvugisha pe urakoze cyane pe ariko uranunguye sinatekerezaho ko rwose wamumagara aka kanya kubera iki se wenda keretse utabyitayeho ariko rwose sinabura kugutekereza mbasha byangora kubibona ahari nzitegereza neza muto maze iminsi mbona utameze neza kandi rwose ntakoma ntagize ngo nkube hafi ubwo ushatse kuvuga iki ntabwo naringanyiriza umuntu kutanshimiraho nakwigirira nukuri sinakurenganya kandi nawe ntiwirenganye sinkwiye kukubera impamvu yo guhangayika muto nuko nimba numva nakuba hafi cyane kuruta uko nabivuga biragora kubivuga gusa ariko nukuri nako sinzi pe Mutoni yavugaga atya nyamara muri we yabonaga ko amaherezo imbaraga zamukururiraga kure ya Rwema zari zirimo zigenda zikendera kuri we yari arimo yiyumva hafi cyane ya Rwema ariko ntiyashakaga kumwaturira amarangamutima ye aribyo byatumaga bica ku ruhande cyane ndetse akanigira nk'aho amugiriye impuhwe kuba amwitayeho muto mbabarira ngira icyo nkisabira Rwe nta kibazo wambwira ese wambere inshuti ya hafi Mutoni arasubiza iki Rwema uyu mubajije adaciye ku ruhande none se arabasha kwibageza hashize he atera indi ntambwe naho utaha yumva akadomorwa ntukicwe n'irungu